Tani minu taigira kuinele kamusuze kani mwikaze mchiganilo cha chuchano ne ichiganilo menye bjinchi na muzika huko mwimenyele Yamasa habara ichiganilo menye bjinchi na muzika ichiganilo chi jicha kuri radishi njilo yumvika nila kumunongoja na nakare mgini mita witane femo ondete na kuri wae chatu akadomo radishi njila akadomo koma huwa uri hose kumurongo wa internet uratwumva neza cyane waba uri mu gihugu imbere cyangwa se hanze yacyo ibyo waba urimo byose uratwumva gatano kuri kagenzi ka uyu munsi rero nk'ibisanzwe mu kiganiro menye byinshi na muzika turi kuwa kane tariki 8 z'ukwezi kwa 7 mwaka 2021 ikiganiro cyacu uyu munsi nk'ibisanzwe kiraba kigizwe n'ibice 4 igice cya mbere cyahariwe ubuzima kundi ubuzima bwa Orange Hour igice cya kabiri cy'amakuru ngo ni saa biri amakuru agezweho isaha ya gatatu ni ntacyo cyangwa se the fresh request kubawe abo wifuza kwifuriza indirimbo nziza ndetse no munsi mwiza ni wo mwanya w'isacu ya gatatu y'ikiganiro isaha ya kane abari isaha y'ubushyuhe cyangwa se the hot hour aho twadufitemo icyamamare cy'umunsi ndetse n'indirimbo eshatu nyafurika zikunzwe nk'ibisanzwe mu isaha ya mbere twadufitemo muganga ndetse n'ifunguro ry'umunsi ariko uyu munsi bwo ni special ntago bisanzwe uyu munsi mwe mumenyere ko tuganira na muganga tukaza twabagezaho twaganira na muganga amajwi twaganira na muganga ariko uyu munsi ni umwihariko kuko muganga turamufite ari buze kubadusobanurira live ndetse dufite kandi n'undi mutumirwa wacu uyu munsi aho ari buze kuba atuganiriza nawe ku ndwara turi buze kuganiraho uyu munsi rero nabikisha amatsiko turaganira ku ndwara y'ubugendakanwa ubugendakanwa ni indwara tumenyereye kubana ni indwara tumenyereye ko abana barwara bakiri batoya abenshi bafite imyumvire y'ukumva ngo nta bantu bakuru barwara ubugendakanwa ariko nibyo turi buze kuba dusobanurirwa na muganga reka rero ntangire mikaze muganga reka mpere iburyo bwanjye ntangire mikaze muganga atangira twibwira murakoze nitwa ntabanganye Imana Jean Paul nkaba ndi umuganga kuri Centre de Santé Byumba aba cyane cyane nshinzwe urubyiruko ndetse na nibijyanye n'ibyorezo cyane cyane icyorezo cya corona reka dukomereze iruhande rwe hari umukobwa mwiza cyane rwose nawe reka tumuhe umwanya adufashe uyu munsi ari buze kudusobanurira n'umwe mu barwaye iyi ndwara ari buze kuba duha ubuhamya ese ubundi iyi ndwara yayirwaye igihe yarayirwaye ibyo ari bimeze bite ese yari afite ibihe bimenyetso ari buze kuba dusangiza iyo shusho reka nawe tumuhe ikaze atangira twibwira nitwa Umuhire Tine nk'uko pasa bivuze haruguru turaza kuganira kuri iyo ndwara y'ubugenda kanwa murakoze murakoze cyane reka kandi nkubwire ko iyi ndwara y'ubugenda kanwa abenshi bifuje ko twayiganiraho baradusaba ngo tuzabashakire muganga adusobanure kuri iyi ndwara y'ubugenda kanwa kuko hari abandi benshi bayirwaye ugasanga ntasobanukirwa ibyo ari byo ariko uyu munsi tubuze kuyisobanukirwa reka dutangire rero na muganga atubwire ese ubundi indwara y'ubugenda kanwa iyo bavuze indwara y'ubugenda kanwa wabateze amatwi radishingiro yahita yumva iki cyangwa se ni iki muri rusange murakoze indwara y'ubugendakanwa ni indwara ikunda gufata cyane cyane abana mu ndimi z'amahanga niyo bita orocandiditis cyangwa mu gifaransa candidose buccale ni indwara iterwa n'amabakteri n'utundi dukoko twinshi dushobora kuba tuba mu kanwa kuko burya mu buryo bwo kugira ngo nanabamara amatsiko burya mu kanwa habamo ubwoko bugera muri 600 bwa mikrobe ubwo urumva ubwoko bugera muri 600 na hantu mu kanwa na hantu hasa nabi iyo utagira isuku izo mikrobe zishobora kubonekamo ubugenda kanwa rero ni utuntu tw'uduheri tuza mu kanwa dusa umutuku twa duheri tukaza kuvamo udusebe kuko twa duheri tuba dusa umutuku turimo utuntu tw'udushyira tukameneka tukagenda tuba duhera mu kanwa rero tugakomeza ku rurimi no kwishinya tugakomeza tugana mu muhogo ni indwara cyane cyane zikunda gufata abana abantu benshi bakunda kuyitiranya na manjine ariko si anjine cyangwa n'ubundi burwayi bushobora kuba bufata mu kanwa biratandukanye abana iyo ibafashe cyangwa umuntu mukuru iyo ibafashe baraza kwa muganga tukabavura ni byiza kugana muganga
tukirinda gukoresha ibyo bita guhera cyangwa n'indi miti ya Kinyarwanda, kuko cyane cyane twabonye ko imiti ya Kinyarwanda cyangwa n'indi miti y'ibyatsi ishobora kwangiza umwijima w'umwana. Ntabwo ari byiza rero, niyo mpamvu ugomba kuza kwa muganga tukaguha cyane cyane za antibiotike zishobora kuba zakwica ubwo bugendakanwa. Rero ikindi cya kabiri, nk'uko nabiburiye indimi z'Ikinyarwanda cyiza, ariko ubugendakanwa buterwa na mikrobe, iterwa n'izo twakwita fungi cyangwa amashampinyo, nazo n'ubundi bwoko bw'ubukoko ariko butari bakteri. Uburyo rero ni indwara itandura, ariko za mikrobe ushoboye kuba wazi zakugeraho, ushobora kuyandura, ariko mu gihe zitakugezeho ntago rwose ari indwara yandura. Ubwo dukuyeho urujijo rwo kuba twaba tuvuga yuko ari indwara yandura, kandi ntago ari indwara yandura. Hari icyo ugiye kumbaza? Naringize amatsiko yo kwibaza ngo ese izo mikrobe cyangwa se utwo duheri wari utubwiye mu by'ukuri tuza mu gihe umuntu atakoreye isuku mu kanwa ke, cyangwa hari indi mpamvu nyamukuru ituma twa duheri tuzamuka bikaba ngombwa ko twabyimba tukazamo n'amashyira? Nk'uko natangiye mvuga yuko ari indwara, natangiye mvuga ko mu kanwa haba ubwoko bw'udusimba tugera muri 600, izo nakwita species mu ndimi z'amahanga tugeze muri 600. Byanze bikunze birumvikana yuko ari mu gihe utagira isuku mu kanwa nk'uko bigomba, kuko abahanga bavuga yuko ugomba kugirira kuborosa mu kanwa kabiri ku munsi, kandi n'amazi meza, ugakaraba intoki, ukirinda. Nkomerezaho, twari tumaze kubona yuko ubugendakanwa uko bumumara uko bufata, ariko twari tutarareba uko ibimenyetso mu gihe warwara ubugendakanwa. Nari nabivuze, twaduheri mu kanwa dusa umutuku, tukameneka, tukazamo udusebe cyane cyane ku bana, ubibona ku rurimi, ukabibona ku ishinya, ugakomeza ugana no mu muhogo. Abantu babyumve neza bitandukanye na njine, ariko ibimenyetso bijya kuba kimwe, kuko umwana agira umuriro, akaribwa mu muhogo no mu kanwa, agashobora kuba yabona amaraso mu nkari cyangwa mu musarani, ikindi agahumeka nabi, ariko agahumeka umwuka usa nabi, uhumura nabi, bad smells. Ikindi nyine akaremba, kuko umuzana nyine kwa muganga yarembye. Ntabwo ari muganga gusa rero dufite, nk'uko natangiye mbikubwira, ahubwo uyu munsi dufite n'umwe mu barwaye kuri iyi ndwara. Reka tumuhe ikaze nawe dusangize ishusho y'uko byari bimeze mu magambo make. Ese ubundi icyo gihe byari bimeze bite, ko abantu benshi bizera ko ingi ndwara y'ubugendakanwa irwarwa n'abana, ariko ni umuntu w'inkumi rwose arandota ntabwo mbibabwira mbabeshya? Reka tumuhe ikaze nawe aduhe ishusho y'uko byari byifashe. Urakoze Pasine. Nk'uko muganga yabivuze haruguru, n'ubundi bimenyetso n'ibya bindi no kumva umuriro mwinshi udasanzwe, ukomera ukababara, rimwe na rimwe wanywa nk'ibintu bishyushye, no ku rurimi kumva kurya kuntu nyine hatugerya tukuntu, no kubona utwo tuntu tw'uduheri nyine ku rurimi n'impande zo mu kanwa, sinzi uko nabyita ariko mu kanwa mande y'ururimi ukuntu. Ya nuko nyine ibimenyetso utangira ubibona, nibyo bimenyetso. Icyo gihe wabyifashe mutese, wagannye kwa muganga cyangwa nawe wabanje kujya mu Kinyarwanda, nk'uko abenshi bazi ko indwara y'ubugendakanwa ivurwa mu Kinyarwanda? Oya, muri iki gihe abantu bose ndabizi ubu bamaze gusobanukirwa ko indwara iyo ari yose ijya kwa muganga, nahise negera kwa muganga. Cyane cyane nk'ababyeyi bo mu cyaro usanga ubugendakanwa bashobora kubwitiranya n'izo nakwita ibirato. Nawe ni indwara y'umukanwa? Ni indwara z'umukanwa.
ariko cyane cyane ibirato ubusanga arangine kuko ni inflammation cyangwa kubyimba na kwa gutukura kwa zimwe mu nyama zo mu gatuza mu muhogo noneho gasanga barabyitiranye none uburya inflammation zose cyangwa kwa bakteri zose iyo zije ahantu harabanza hagatukura hatukura yakazamo amashyira ya mashyira kameneka ni nako bigenda rero rero iyo umwana birwaye arasama cyangwa yabatasama hari utukoresho dukoresha tukarebamo bakuka tubona nyine nanjine cyangwa bya birato nkuko babyita wabona rero icyo gihe urumva afata antibiotique tukamuhe imiti za antibiotique na antidureri kagabanya ubabare umwana agakira ariko mu cyaro bahita bagenda bakabiharata ni ukuvuga kubiharata ni kwa kubimena bya bindi bimeze nk'ibibyimba bakabikomeretsa bikameneka agasigara rwagisebe nyine agakira ariko nashishikariza ababyeyi bari gukurikira dishingiro ntago ari byiza rwose kuko ushobora kumutera izindi ndwara zijyanye n'indwara z'umutima turaza kubibona uburyo angine ishobora kugutera indwara z'umutima ishobora kugutera indwara z'ubuhumekero buhoraho ishobora kugutera n'izindi infection symptoms zo munda ntago ari byiza iyo mpamvu akenshi umuzana kwa muganga tukamuha antibiotique tukamuha n'indi miti imufasha igabanya ubabare kugira ngo akire neza cyane cyane kwa muganga rwose turabivura ni ibintu byoroshye ntago ari byiza kujya kubijyana kubiharata mu cyaro ugashyiramo n'ibindi miti itari myiza ishobora gutera umwijima w'umwana birumvikana wenda uyu munsi reka duhe ijambo uyu mukuru wanjye cyangwa se murumuna wanjye biterwa si abadukurikiye wenda nabo bashobora kuba bafite imyumvire yo kumva ko uwo umuntu warwara ubugendakanwa ari umuntu w'umwana nawe ukabura umwe mu barirwaye ese mu magambo nk'atatu ni iki wababwira bahe ubutumwa bakurikiye radiyo shingiro by'umwihariko mu kiganiro menye byinshi na muzika murakoze ubutumwa nabaha ni uko nyine iyi ntabwo ari indwara ifata abana gusa n'umuntu mukuru ushobora kumufata ahubwo ni ukwita ku gukora isuku mu gihe bari kuborosa akaba yaborosa neza mbese akaba yamenya nyine ibintu byamufasha kwirinda iyo ndwara harimo nyine gukorera isuku kugira isuku n'igihe yaborosa akaba yaborosa agake nk'uko ururimi nyine no kunyuguza mu kanwa igihe amaze kugira ibyo ari byo byose atamira ese wenda hashize igihe kingana iki urwaye iyo ndwara hashize nk'imyaka itatu ndetse narakoze hari ikintu cyakungongereraho buriya ku kijyanye n'indwara cyane cyane indwara zo mu kanwa n'indwara zo mu kanwa ziri muri kategori twavuga y'indwara z'ubuhumekero bwo hejuru ishobora ubwa indwara z'ubuhumekero bwo hejuru rero tubonamo angine tubonamo izo orokanidayitisi nyine tukabonamo amasinezite ni nyinshi none ubuhumekero bwo hasi tuza kubonamo za covid 19 tubonamo za bronchite tubonamo za asima ni byiza rero kuziwe kwivuza nk'indwara y'ubugendakanwa kugira ngo itajyana kugwisha kuri za ndwara ibyo twakwita complication yo mu ndimi z'amahanga itatume guteza izindi ndwara zindi zo mu kanwa kuko twabonye ko kimwe gishobora kwanduza ikindi kubera ko ziterwa n'amavirusi ndetse n'amabakteri byiyumviye rero ko indwara ya indwara y'ubugendakanwa ntabwo ari indwara ifata abana nk'uko muganga amaze kubidusobanurira kandi ndetse n'uyu munsi dufite uwarwayeho iyo ndwara kugira ngo wumve ko ari indwara idafata abana ahubwo ari indwara ifata abantu mu ngeri zose zitandukanye ariko se byibuze nk'umuntu waba udukurikiye ko muza ku kijyanye n'inama ku waba yarwara iyo ndwara cyangwa se yayirwaza cyangwa se yabona uwaba yirwaye dukurikije bya bimenyetso twabonye haruguru murakoze dukurikije bya bimenyetso bya twa dusembe two mu kanwa umuriro gucika intege ibyo byose ubonye hari umuntu ubifite cyangwa umwana wabifite ni byiza kugana kwa muganga icya mbere nababwira nigana muganga n'andi makuru yabonera kwa muganga ikindi cya kabiri kwirinda gukoresha imiti ya kinyarwanda ngo yenda urabihera cyangwa urakoresha umuravumba umwenya kuko twabonye ko iriya miti ya kinyarwanda ntabwo ari myiza ku mwijima ishobora gutuma umwijima urwara ugaturika
ishobora gutera n'ibindi bibazo cyane cyane ku mwana ko umwana umwijima w'ubutarakura abafite umwijima udakuze immaturité de la foi ntabwo ari byiza ubwo rero inama n'abantu kugana kwa muganga kandi burya indwara zose zishoboka zivurirwa kwa muganga murakoze ya abadukurikira rero barabyumva ko mu gihe wagize iyi ndwara y'ubugendakanwa wagana kwa muganga bakaguha umuti ariko se wenda hari igihe kigere iyo ndwara ikaba igeze ku rwego rwo kuba itavurwa wenda ngo ikire cyangwa se n'ibivurwa ikanakira nabwo muratubwira murakoze burya indwara nta ndwara itavurwa ngo ikire kereka iyo ushobora kuza kwa muganga bakaguha imiti ntoyimare igihe cyose baguha imiti ntoyimare ukagira resistance kuri antibiotique ya miti umubiri ukagezaho ugaca amazi ya miti icyo gihe imiti ntabwo ikuvura rero ishobora no kuridinga ikagenda ikageza no kagutera n'izindi complications ukarwara n'izindi ndwara ntabwo ari byiza nyine kandi ni indwara ivurwa igakira ariko iyo idakize nanone barayibaga ibyo twakwita mu ndimi z'amahanga tonsillectomy za tonsili zabyimbye bakazibaga nabyo birakira kuko tukunda kugira n'ejo bundi kuri hopitali y'ibyumba twabonye ba spécialiste hari abana benshi twari dufite babazi indwara nyinshi zo mu kanwa bari barwaye zarabafunze cyane cyane angine na ikijyanye na angine cyangwa amygdalide n'amasinezite yabaye chronique ese iyo ndwara mu yivuwe ntikiri hari ingaruka yagira ku muntu bikaba byagera no ku rupfu ishobora kugutera ahubwo za ndwara nagiye mvuga nk'indwara z'umutima twabonye ko angine iyo utayivuje neza ishobora kugutera indwara z'umutima izo bita endocarditis ikagutera n'izindi ndwara zo mu buhumekero ushobora kubaga ukagiriramo ibibazo birumvikana zishobora kudakira zikagutera n'izindi ndwara none izo ndwara ahubwo zikaba arizo zishobora kuba zagutera urupfu ntabwo ari byiza rero ikiza ni ukuzivuza zigakira ukamenya ukabashwa yuko izo ndwara zikize urwaye ese burya wenda kuba dukurikiye ni ngombwa kugira ngo umuntu aze kwivuza ariko yabonye ibyo bimenyetso cyangwa hari na serivisi mushobora kuba mwagira umuntu yashobora kuba yabona ikimenyetso niyo cyaba kimwe agakeka ko yayirwaye yagana kwa muganga bakamufata ibizami ni byiza burya cyane cyane indwara zo mu kanwa abahanga mu ndwara zo mu kanwa batubwira yuko tugomba kuza kwa muganga gukoresha control mu gihe kabiri mu mwaka ubwo ni buri mezi atandatu ugakoresha kontrole ukamenya indwara zawe cyane cyane usanga umuntu afite amenyo yajeho rwa rubobi rutavaho ni byiza kuza kwa muganga bakahoza bagakorera isuku yo mu kanwa hari abantu baba bafite ishinya yacikaguritse bitewe na mikrobe zirimo zo twakwita kari dentaire izo zose ni indwara zo mu kanwa uba ugomba kuza kwa muganga muganga akagusuzuma ndetse akaguha n'ubundi bufasha bushoboka nko kukogereza mu kanwa hari imiti ashobora kuguha yo gukoresha mu kanwa kugira ngo ugere mu kanwa keza twasanze hari abantu bagira impumuro mbi mu kanwa ibyo byose ni ibintu byose ushobora gusanga kwa muganga bakagufasha ukongera ukagira mu kanwa heza kuko burya cyane cyane abantu bagira amenyo meza ni abantu bayitaho abantu bagira mu kanwa heza ni abantu bayitaho ushobora kubona umukobwa ukabona ni umusirimu ariko anuka mu kanwa ni byiza kuza kwa muganga gukoresha kontorori buri mezi atandatu ukagira nawe mu kanwa heza ukagira ubuzima bwiza abadukurikiye rero muri mu mpande zigiye zitandukanye z'igihugu ndetse no hanze yacyo ndizera ko ubukijyanye n'indwara y'ubugendakanwa hari byinshi usobanukiweho hari by'ibanze niba hari ikimenyetso kimwe mu byavuzwe haruguru ushobora kuba ufite cyangwa se hari umuntu uzi afite icyo kimenyetso ni ngombwa ngo ugane kwa muganga bagufate ibyo bizamini barebe koko ko ushobora kuba urwaye indwara y'ubugendakanwa cyane ko twasobanukiwe neza ko ishobora kuba intandaro yo kuba warwara umutima ndetse n'umwijima n'izindi ndwara zitandukanye zishobora kukwerekeza ku rupfu icyo rero nakubwira ntoza aka gace k'ubuzima ni uko amagara mazima ari cyo gishoro ari nako nshimira muganga ndetse n'umutangabuhamya wacu uyu munsi arakoze divine kuba yaje ego divine ndetse na Jean Paul nibo twabanye mu kiganiro cyacu cya none mu gace kahari ubuzima reka ngushimire nawe tubanye muri kano gace mubwire ko ku isaha y'isaa sita n'igice nk'ibisanzwe ari amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda twongere guhura ku isaha y'isaa saba mu isaha ya kabiri y'ikiganiro menya byinshi na muzika ntucikwe ndacyari Pacifique Mutuyimana ikiganiro cyo ni menya byinshi na muzika reka mpe umwanya Rene Rucyana njye tuze gusubira mu kanya